kumera ye muko amakuru cyamuzemeje kirisitu yeza kuzwe teka byose ego umendegeje ugiye kwa kakazuba yera irya ibyo ngiye wese kuri kuzuba nari ngiye kureba umuntu mwenje kumurangurira ibijumba mbuye rero kureba umurima gwe Fuko zarabimaze n'inundwe gusa nta kigenda. Yewe. Chosima. Okay. Namakuru. Miso. Eh. Sore rero nacyugo. Ariko se. Namakuru gawe na niyori. Akuru yangira niyori. Eh. Ni meza. Ariko koko yemuko. Kwa ububona guramuhungu koko mukwiranye oh nesubonera he ko umuntu akwiranye n'umuntu dore nzo bipfuye ubusa cabeza koko nibo bapfa gubusa cebo we ubu na uri cyaje gukireba ukuzi ukareba na buraba ukoze ukabona mukwiranye umuhungu ugendagira wabo muri inyuma ukajyango ari kugaruka kandi ubu niyo afite amafaranga wajibona tuberanye dizi urasi yajya amafaranga yanasa nago nubwo wamuhazazahabu cyangwa yobori yise neza ni zero ampute nta kigenda kuko wajyurireba nawe bura rero nabyumvishije kenshi nkumva nkugiriye impuzi ko ndaraga ntanasinziye hejuru yawe kantura umwana wanje imuwe ku buryo se wora rudasinziriye oya banumba umuntu uko ari yaje iyo bijanye ukabana n'uwo mujanye nkande se urugero n'ubusubuko kuba wabura reba nk'irya mu muji wabura yo agasore keza kakazungu shahu none se muze subize ko navuye mu muji ese usore mu muji n'abasize n'ababona beko bwiza we nuko narabikwemereye umve kubyageza amashaka no kuguhakanira nakubeshya ngo hari ibintu ngiye kujya gukora ku kazi ariko ubwoba bwose nari mfite ni ugusa yamenya ko tantowe ari kuri ya meza nari bukwemerera utanabinsabye gusa na nawe yakwishimye nabibonye nzashobora nabibonye nagangoye ntabwo yangoye yanganirije ntabwo agendera ku bintu by'abasaza n'abaki ngo avuge ibintu bizimije Eu não sei se você vai fazer isso. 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 Eu não sei se você Wajya ombaya mataratara nta soni ubura maso hakiri kare hakibona ntarya ntarya iryarengareka turi muzere gabrese agira amahita moye kubyo watinye uko ako mbabarungi kuko na uburi uramukundaga yego aye gadanta bo sukoko meze neza umutima gwahumbaga gujanye nugwe Ese wakurikije niyo rubona beranye nkande Reka nkwereke
Ura ni yori. Uje ntabwo habuze ibikobwa bajanye na. Nkubu nurugero. Wenda usubwe ni yori icise. Nkumusazi si. Igikobwa kidafite akaguru kamwe si. Cyangwa reba nkuru rwanje rwitwa Mutesi. Ura rumeze nkuru winini hano mu rugo. Wenda nkaruri ya yapfa gusukuma akajana. Akegura. Agapfa kurubanjagura naho si. None se umfimuhe kurusha umukobwa wawe. Oya, aya reka nawe hari ibintu bitagererenya ranyagaka. Ubu wafata Mutesi wanje n'ukuna sana wankigihwini ni ukamuhwanya nawe. Oya shabwiza budashirirora. Kandi ubu ngubu niyo raruwa we disinkundana nawe wakishima. Niyo raruwanje. Icyo ntabwo umukazana wawe. Icyo ntabwo cyari ngombwa. Iyo ngingo ntabwo yari ikenewe. Wondi mwene nde habe no kubimbaza. Witwa nde mvukira he na kindi ari kubaza nimubwire usanga nta muntu woroshye mu guhitamo uyu musaza kunakureba ati ntabwo kurya imiti ajye yemeye nubwo nahere kuri uriya ntabwo twumvikana cyane yari inama kenshi mu buzima yari nawe yari amaserije nta kifuri tugiye mu gihe twe nta kifuri umusore ugeze imyaka nk'iyi ndabimuhisha none nishatse kumutungura muri kimwe n'icyo kinyibitseho kubera ukuntu yanyikiriye neza nituramuka dukoze ubukwe nzamuha gift umva iremereye hanyuma je wowe nahuje ndakugurira gift y'icyabiri ndabyo ndibwiye tuzajya byabigende bite maze kunywa ayokonga na n'ibyo bari kunywa ari kubyuka bantu bagira ingara woye umuntu aza gushobora tuvuye hari abaratugaburiye none urashaka n'ibyo byuka se ntabwo warya rimwe ku munsi habaye tubona ndi hano ngo ugere ngo ndajya mu gikoni sindagutekera naye maze sindakuzana kuko nanjye nifitiye ibyishimo bibanze n'umunaniro ahubwo nanjye uyamaye nayo mva nyine shuwa sha nyine thank you ntabwo muzongera iwanyu cyane mbese ngiye umuntu muzongera ubanza wumve ukoze kunjyana nyine kubona na konto wawe nakunze nishimye nakunze ukuntu banyikiye n'ukuntu banyishimiye oya ni uwa mbere utazi ku kabiri nanjye ngiye gushaka nzagutwara umvase ari gutajyango ngushitize impuhe mvuye kubivuga gucu uzikore na hantu naje nigeze no kugufata amasengesho ngiminsi 9 ntajya ntanwa kandi utanze nkavuga inti gusaka nkore neza neza nzayisanga he hejuru sikuntu bampanuriye none nkubona nzaguha ubu butumwa uzasome nimbari ntihehera muri marayika 3:7 haranditswe ngo rekuza ntimujanye iyo umanutse hasi ku murongo rwa 4 nimubana uzapfuhangayitse ndavuga inti rero ninkubona ugakomeza ugasoma n'ibyawe gusa iryo yerekwa n'ijyawe nubona ikayi oya nako bibiliya uzahasoma uzabibona rero hagena imana kandi byose ibyo byari bya kera ikimana izashaka nicyo kizaba ayikawe uranangiye pe ishimo kombana na niyo tuzani uyu nako niyo ni mureke ubundi niyo rurani nkahari umukwe wanje ahubwo sawo munsi mwiza niyo ne ni umukwe wanje mu mureke rwose shakara mupfiriye mwa yewe we nemuri kubona bizagenda gute ndahafite nyine ngiye kureba niba ari kwa anti wanjye niba ari mu rugo nyine nayo nzashaka umuntu nisanga wo hafi banze mbahoze mfite gahunda yo kujyana mu rugo ni process by process nyine mwanze mumenyane mumenyerane ntazajya kontora umuntu batazi mutanazi mbese noneho kuva tuntwaye nawe ubu ni uwanyihuriza ngenda bitera
Yeah, that's nice. How can I get up on another service? What is the room? Money has been up and in the point to the chimney, the roundabouts and the journey, but you can let them to go. Okay, in the end, the shaka, it is agent. Yes. In Nanja, I didn't go to the Jumma who calls a Kuriamo, I didn't need Jumma Ponjamo. The young Nanja be here. Yeah, I'm going to go to the house. Nana hamwe ariko no mu nkengero handi haba hari ibyaro nyine byo mu nkengero yo muri Kigali nyine harakagiye hose nagiye Anet kuri incuzo ko atsinzwe buri ako niyo ari nta kintu kimuri wowe nta rwose ikibazo impunye za niyo ari yakunda nyambo gusa nta singwe na cyamutese nuko kimwihombekaho na kindi kintu cyo cyatumaga nyine nshaka mu foto nagira ngo wenda batazagira umuntu zo konera nyambo
kose kugira. Kurabona Niyori ni umuntu mwiza abantu bose bishimira bakunda. Kibazo cye nta ibiryo. Rero mbagira ngo murinde ibintu byabo bizakomera bizagire kure cyane. Oya wowe ibintu byanjye rero bigira ikibazo. Izisama kuri nifitiye imbona nkubone. Nuko Niyori nkuri kirene ko nataye umutwe kubera nyamba. Naho ndi umuntu ngeza nakunda kandi nyenda bizi neza twarakuranye. Ahwi wowe wewe ugira ikibazo. Rwose nyambo natekane urumva. Kandi nyina nyambo nako niba ahubwo nuko nyambo yabadakunda ni yoro neza cyo cyose twadufite nyambo nyambo ahubwo nyine tukiraho ngo amafoto rero uzashakisha uburyo nubona runa kandi gakobwa kari ko kose uwe tujya foto rya nyoherereza none ubu singombwa kuyazana hanga byaroroshye zana nkwereke sinaga ari ngo akugenda nyazana wapi ntabwo ari ngombwa yandikamo sinakubwiye kari karindwi sheshatu unarazihinduye Sasa urabona ino application y'icyatsi yitwa WhatsApp narabigufuna no gushyiremo nimero yawe kibuzo ntabwo uje ubikora reka mwana ntabwo akagira ibintu rimwe wakiga icyongereza ukigana telefone ukigana guhamagara ibyo bintu byose byagenda uzajyuza ugiye hano kuri nimero yanjye utukanda kuri kano kantu kameze nka appareil nyine y'ingi ifoto ndakabona urabona ko amafoto yose yisaza utoranye ifoto ushaka ukande kuri kano kantu kaga fresh Singoma kuza juvidiri and we has an in. I think you know. Who that tongan? Jatonga. Jamai, no kuza juvigens. Narrating very conaman with Fuza would sing a woody, woody monarajera jaza. A canary very quiet jash. Jibuze Mozaga chill of nine navigator jash. Coming to sing William Mosin. To you? Because in a man with Fuzzy chin to chibi, I can hear cheese in your name. You have to die trying. See? Die trying. Keep. See? Miss Jagazio Shachi, she never give up on which can hit you. Rather, who never would take him is a good job. I wonder what it is. Miss Carnegie and Bamukas in her child and her hand, no one would in the charge. Erega, no can I wait for you, it is in a teacher. Why? Yego boss nawe kune yitubwiye nago wabyibuka ariko ibintu byatubaye yaba ari we biza kubaho. Ari gucanganyikirwa n'ubwo ari kwibuka isura ye. Nibe nange nibuka isura ye. Ariko burya uziko iyo uza kwibuka izina rya twashobaga no kujyayo mpaka mubonye. Hamenye makuru ye. Ah ba okay. Boss reka nkubwire. Uriya muntu niba ari Imana yari yamuzanye kugira ngo imuhuze nawe umufashe. Because yaraje tukamubona amahushuka kuri yakagenda tukaba twaramushatse twaramubuze imana yari yabikoze igatuma azayi gatuma tutamugonga kuri ya nyine katurengera izongera imugaruri ngenda byize kandi rega nawe niba rugiye gufasha umuntu ukaba waramushatse waramubuze umugisha imana ya already yamaze kuwugo nta mpamvu yo kwirwa duhatiriza twirwa tumushakisha ahantu hose Nguye ni yongera kuza tukamubona wamufasha nta kibazo. Shapaso ko byano bikaze usubire mu kazi neza. Icyo kintu urebye nabi cyane kwica. Nimba ro kwemeze. Ahubwo yingi wayikoresha neza ikagukiza. Yiseri wayikurira amafaranga. Ubore ko wundi wako wangu ufite wundi nka wundi nka ufite ubutunzi bukomeye. Genda ucakire neza. Mese ubwo no kuvuga ngo umuntu wese nyine w'igitsina gore nzajya mbona uri kumwe na niyo. Njamufotora uhitoze kuri WhatsApp. Ubibinzanira uhitunyohereza kuri. Nimwetonkoreza kuri WhatsApp. Nese nabari ari kumwe na mama we nabwo nza njye mbikohereza. Mama we zaramutereta. Harubwo yavangira nyambo. Neze nundi se none ko nundi bakundana nundi nimba na mama we ntabyohereza naho ngaho sinangwa kubyohereza. Kuri mwe niyo nta nundi muri bakunda. Nkurikiranira kazi. Si byo gukundana si byo kugira gute umukobwa wari wese. Wari wese. Yego. Ah. Icyo tukahorera. Sawa. Ntacyo ibihe byiza rero ngubwo turi kumwe wakoze kwitabira utumire bwanjye ntacyo rwose ntacyo wowe ibintu atutuntu nyigisha ongera nyigisha kuri WhatsApp genda uzanyirika ko bifasha mu mutwe gute wahita wibagirwa kakanya ane sinzi impamvu umutima uri kumbwira ngo komeza umushake ngiye komeza umushake yewe umutima uri kumbwira ngo umushake shapa kumugora I don't know why I'm just asking myself why.
Okay, that's fine. Nta kibazo urakomeza uzakomeza umurebe. Ya uba basi ngiye najya kumenya ntuza mfite wenda ishusho n'isura y'inyizi. Hari n'igihe nshobora no kumunyura ku nzira kandi wenda ari n'uwo ngubu. So, okay, ntacyo ntacyo. Yewe, kamubwire, sinagushushanyije ukuntu umeze. Ni mama aba yambaye umupira utagenda gusa umukara, utwaye igitenge, ufite agafuka, wambaye kamambiri, uteze igitambaro. Nujya ubona abamama bameze gutyo. Ujyagarara amafoto runyereka ifoto ndebe karibu. Okay. Ushobora kuzabona ari wowe waguyeho. Okay. So, okay, jeni nyoherereza ku kantu rero, ako karaporo kanyoherereze, nigire ibyo mukuru hakiri kare. Yego, reka mbikore. Okay. Oh, ndiwe. Bikese? Ndiwe. Amakuru. Meza. Kirano ukumbyagaragara gara rugiye gutambuka utancuhuje. Niba mvuna nanjye ndahagarara. Sorry, nandi kuri muri telefone ya mama. Ah, okay. Yeah. Maze imisa ari kumubona anga. Sinzi. Oh, maze nka like ni cyumweru buri bana. Eh. Donc sigi nyine ukora anga, right? Eh. Yeah. Eh, sha nanjye se kwanjye nkoranga. Umuntu maze cyumweru tukazitarabonana ngo tunahure tunaganire tunasuhuzanye twibwirane. Ubwo nyine uri mu kazi kenshi nanjye ndi mu kazi kenshi cyane ko cyangwa hari ukuntu umuntu abona umuntu ku nshuro ya mbere akimuntu akumva ngo ahise amwanga wawe. Oya nge ntabwo nubwa mbere nkubonye. Eh nubwa mbere mbonye? Shamba Maria hari sinzi ubwo ngubwo. Eh nge ariko ntabwo ari ubwa mbere ngiye nkubonye. Nk'inshuro ya gatatu cyangwa si ya kabiri gatatu niba nibeshye mubonye rwose utambuka. Anyway, njye nitwa Fred. Nanjye nitwa Ishimwe. Hey, njye nkoranga muri departement ya yati ya matabro niho mba ndi. Hey. Oh, nanjye naje kuri poste nshyashya ya finance. Ya finance? Yeah. Okay. Ibyiza. Okay. Yeah. Mbere yo kuza hano se hari ahandi wari usanzwe ukorera? Oh, nari maze nk'igihe gitoya nta kazi mfite gukora nakoraga. Habayemo ibibazo nyine biba ngombwa ko abakozi bamwe na bamwe babahagarika. So, Mese Mute mute Ibiki Biteza ko ndabaraka aho kanabera akagorya umuntu inkomi nk'abagenda arira mu nzira no kunywa amazi se nago byemewe aha se waje mu butembere ku buryo rw'unywa amazi ahanga ni muri Nyungwe cyangwa ni handi bajya gutemberera. Nimba akazi waje gukora warakarangije kucyo udataha. Habaye iki? Habaye iki? Reka nta nisoni, umva rero nkubwire. Si ubwa mbere, si ubwa kabiri, si ubwa gatatu nkubwira ngo muko wakoze ibyakuzanye niyo rukamureka. Mu byakuzanye muri iyo mirire niyo ni ikihe cyo kurya. Ni imboga, ni indimu, ni urunyanya ni iki? Ni byose. Niki? Ni byose. Ngo ni iki? Igire hindi. Ngo ni iki? Uyu nkora hose. Ngo abaye iki? Igire ngo ni iki? Nkore. Niyo ari ngo ni iki? Nakubwiye ngo ni byose. Ni byose. Niyo ari ni byose. Ibyose bihe. Mutewe nkora. Pamuzanye ngene. Ujya he? Ujya umva rero nkubwire. Nakoreka ndeke kukuraho cyane utangwa. Urabanuka kuntu ngana wagira ngo harya babyita gutera wagira ngo skeleton bya yindi twagira twiga muri primaire. Wowe nagufata nka kuvunagura kuburyo nabibanye batazamenya aho waguye. Rero nimbuze ubwenge niyo rumwibagirwe ugende urebe uturima tw'igikono ugira ute niyo umwibagirwe nk'uko umuntu yibagirwa ibere rya nyina. Uri kunyumva cyangwa ntabwo uri kunyumva? Kabaze nkubaze gato. Mhm. Kandi ugire ubukuntu utumbaraye. Okay, ndan action ko usobanukirwa nyine gake gake. Niyo si iyo muvuye hano mu kazi cyangwa si iyo muje hano mu kazi. Mubahe cyangwa se mutahe cyangwa nge nkunda kubaza umunyihanganire nkunda kubaza uburyo kumenyana n'umuntu bo biko kubera impamvu z'akazi nahise ntura hafi y'akazi kugira ngo nyine nge ngira ku kazi ku masaha kuko nari ntuye hari tuko okay yeah ibyiza ariko ngise kunangirira nange mbaza kumenyana nyine mbaza ati wowe se utuye akisimbi rwose nkunda kuganira n'abantu abantu iyo dukora ibintu bijyanye na art tujya abona utuntu tw'utwenya twa hato na hato
kandi abasore nkatwe burya burya umukobwa ni umuprovoka ntabwo umukobwa yagoprovoka nawe nyine umuganiriza mukamenyana ngiye buriya rukuntu niba ari nk'imana iba yarabikoze nundabe gutya uri inshuti ziramira nyine nano mu kazi buri muntu wese azi ko mbese ntakoze abantu hano bakirwanda bafite irungu nyine ubu wumve ko rwose ugize inshuti nziza mu buzima bwawe nuko nuko nyine niba ari imana nanjye sinzi ukuntu yarabikoze gusa wumve ko ubungubu uzajya wumva nyine agafree time si byo cyagiye cyo kuruhuka nkwereke ukuntu ntumbaraye nkwereke ukuntu ntumbaraye ubikoresha amagambo uretse gato mbaza nkubwire ubundi ureba imyitwarire ugira n'ubushegabo n'ubushinzi ugira ukabona wowe niyo riyagukunda ubwo rero wowe umeze nk'utarya umeze nk'aka banza uhagarare hano wowe niwe ubona yakunda niyori ushaka kumwibagirwa cyangwa ntabwo uzamwibagirwa niyori uramwibagirwa cyangwa ntabwo uramwibagirwa se habaye iki ubundi habaye niyori mbanze nkuzirike mutendeka muzirike mutesindeka mwereke ko ndi umwana wo kugashara nkuzirike nkwa mugingawe niyori uramwibagirwa cyangwa ntumwibagirwe uramwibagirwa cyangwa ntumwibagirwe nakuboha niyori uramwibagirwa cyangwa ntumwibagirwe mbasifurire muri mubi kareka ariko kaze kazirike ntahambere hariya ku muyenzi muri gupfikiza uko kameze rega baba muri gupfikiza uzirika wowe uzirikane bigenze bite wabajije iyo mbuga iyo mbeshu y'ingegera ntaza aho yaturutse ize kukwisomesha kwikwisomeshwa kugira ngo yaragukoye nta n'isonere gakagira kakubagwa kakavuga uwo mukobwa ntazi unzi wowe wamenye ute maze muri gupfa njyewe ko nshoboye kumusoma aho utabishoboye wasomye nkeri wa mahero uko kameze igihe kizanagira nta wamenyega mbe nafata nimero yawe nawe ufata iyanjye nyine tumenyane nk'abantu bakora muri kampani imwe ibyo byaba ari byiza cyane cyane ko nkeneye n'abantu bansobanurira ibintu bimwe na bimwe hari ibintu ngenda mbona mu marikotsi yabanje bikanshanga bigatuma nyine akazi kanjye kamwe na kamwe gapfa kandi bitari ngombwa ubwo nyine inshuti nk'amwe ndazikeneye kugira ngo mubwire ibyo mumfasha cyane ko ibyo mukora bifite aho bihuriye n'ibyo nkora yego nibyo kuko turihure muri kampani imwe buriya twese twita abakozi b'iyi kampani nubwo baba muri finance nanjye ni muri departement ya ati nta n'ikibazo rigoretse n'ibya kampani yo hano tuba turi hano n'ejo ubundi wandangira n'ibindi rakabya bafite iwe bakoze aniverisire bakeneye ko bakora nk'agafoto nka bashushanya sasa utabamesha akazi se nicyo nshuti rero ziberaho rero yego rwose harya wambwiye ngo ninde isimbi okay isimbi ryonyine gutyo gusa sabrine baba sabrine bakunda kumbira mfite nk'inshuti banjye nka bane cyangwa batatu twiganyeho nanjye nitwa Fredi rero rufe hagera ku ihumura muri ati banavugishijwe so hari ibintu nari ngiye gukora hari muri ofisi before yuko ntaha oya rwose barago nagutinza rwose akazi nako ka mbere buri simba akazi ni ubwo rero rwose simbi rwose nanjye usanze ngiye hari imbere ngo nakundi ntakibazo isi ubwo rero mu nshuti zawe unyongeremo nshyashya uvuge ko ugutse inshuti kandi y'akamaro ntakibazo rwose nibyo rwose simbi we ubundi ndeka nkabanza nka kameno urwo rutwe n'ubwashyese wese amashaka ko bafunga cyangwa mwatuje uko nubashye wereka ntuze mwese ubundi muri gupfa iki ngo ni inkureke nakugize mwese arandeka ngiye nkundana nawe mwese akazi akakwisomesha nkandi ubundi wigeze usoma ntabwo twasomanye ntabwo mvuga ngo yaragusomye ngo azi kugusoma njye sinabishobora wowe ubwo bunwa bwawe bumeze nk'umuntu ni njye byananira kumusoma no kugira amagambo njye ibyo bintu nabikubwiriye ase akubwiye ko yansomye ntabwo mbese ari kubivuga ngo yaragusomye ngo njye sinabishobora keretse ko nje muri kurwana njye ibyo yumvise bivuga he umva nikatagira cyangwa nawe ucanga mwese wese ajya iwabo we manuka ipfingo ijya kuzenguruka mudaca muri nzara niba ukeneye ngo tujyane rero umujyana hehe niyo ngwino tujye akakubwira akajije ubundi kibeshye akajije ntakure ntakure mwakure se nyine cyangwa kure mwana yaaa nyambawe bari mukobwa ndakure nyoko ese hiwi yuko mwana